iyi nkuru yaje dusanga ku rubuga twayibwiwe n'umwana w'abaheto ni mubyara wacu aratubwira ngo nageze ibujumura ngo mbasanga umwana umbaza umuryango w'abanyamurenge ngo baramubwiye ngo yabyawe n'umuryango wari wadutumye dutumwe n'aba basaza n'umuryango mugari wa munyakarama dufata inka y'indezo turamushimira uwo mubyeyi watugiriye neza twari twajanye n'inka z'Imana tukivuga inkuru za Rusengo abanyakarama bose baravuze ngo nimutange inka tuje gukorera umwana wa Rusengo kuko Rusengo yongeye ya aracyariho ntiyapfuye umuntu arampamagara ngo hari umwana wa Rusengo ariko akarere yampamagariyemo numva ntigashoboka ndabatu y'umwana si wa Rusengo mbaza mukuru wanje warawitabye imana ejo bundi arambwira ngo mubaza kuko ako karere niko yari yabayemo tese hari umwana wasize niba muhaye mbona uyu musore uyu ni umwuzukuru wanje n'umukazana w'abahungu banje ari nawe mwuzukuru wanje ndetse azanye n'umwuzukuruza ko ndayoberwa ese mwamusigiye iki gituma utamuza muhereze mwana muza ntihanamufata ngwino ngwino ma uwo munsi turababara cyane tubabarana n'izi nshuti izi zose muhaye mubona iyo mutababara ntimuba mwaje ariko icyatumye muza nuko wa munsi twababaranye rero ijambo Rusengo yavuze imana yo mwijuru iraryumva Rusengo aboneka tutarashatse cyane ariko rero igihe abonekeye turumva tuguwe neza mu by'ukuri ndashimira umukazana wanje wanderereye umwuzukuru twamuhaye n'ingororano yo kumushimira rero imana yakoze byose reka tuje muco baduhagurukije turayishimiye imana yo mu ijuru ishimwe kubyo yakoze turayishimiye ndashimira intwari mwa data harimo intwari zihagije n'umwanyu zirimo ntabwo ari mwa data gusa ariko n'umwanyu zirimo kandi data yabyaye bake ariko yabyaye benshi ariko ndashimira muhirwa abamushimiye baramushimiye icyakora isi yagiye iduhinduka ariko nawe yari gushimirwa agahabwa inka ariko arabizi ko inka zacu zashize zanyazo n'uwo mwana wo mu rugo kandi ibyo yadukoreye n'ibyo yikoreye nawe ndamushimira ko yabaye intwari ukamenegana ugakora ibyo ukwiye gukora mu gihe kigukwiriye wakoze ibikwiriye imana yo mu ijuru nta kindi twoguheza kiruta umugisha imana izaguhereza imana iguhe umugisha icyo tugiye gukora ni ijambo Rusengo yasize avuze umuntu yaza gupfa azaraga uwo munsi Rusengo ahaguruka yararaza nubwo tutari tubizi yaravuze ati ndagiye ariko mfite umwana i Burundi kandi niyo mfura yiwe haleluya nonoga nubwo dutangaza haleluya gatari mu mashimwe yacu mwihangane haleluya amaze gusiga rero imfura yiwe imana imaze kumva ijambo Rusengo yasize avuze natwe ikaryugurura tukaryumva tukaryakira twarishimye nico catumye tubatumira umuntu iyo yasazaga umusaza yasaje hano hari abasaza bakuru kuri nje baza umuhango uzukorwa umuntu yasize umwana imfura yibiza yambikwa isapu ikamba bavuze niyo tugiye kumwambika tumuhereze n'inkoni y'ubutware muzani y'inkoni n'isapu mukuru wacu yari yaratubwiye buzugu aratubwira ati abana banje nubwo bahaye biga bose ariko Rusengo aziga amasomo ya duruwa niko muza muyita azaba umucamanza
y'amategeko aho ngo y'amategeko yarafite ubwenge bwo kwiga akazagera ku cyose yari amutegetse yaramusabiye kandi umugisha uva mu ijambo ry'umubyeyi kuva kare rero uyu munsi hari ijambo Yesu yavuze Yesu yaravuze abwira Yohana ati Yohana nguyu umenye nyoko nawe mubyeyi umenye umwana tutaramwambika ikamba ndabanza mubwira ijambo rikuru rikomeye agomba kumenya nigitumye tumwambika ikamba Raimone niyigere hi Biane rusengo uyu niso ndisogoku uyu ni wese uyu ni nyogosenge bari ani banyoko wanyu bice hariya uzabubahe nabo bazakubaha bazakorera neza kuko mukazana wacu ba mbere yakureze nawe pasteur Raim umenye umwana kandi umufate umurere neza ndabize kuha umwana mukuru uyu mwana azakubera amaboko azakubera amaguru azakubera ijambo uzamutuma hose rusengwe ibyo ari gukora uyu yahagurutse azabikora twaje gatuvuga twaje kugera kuri gozina abantu bagashesheka baje kuvuga ngo ni mukuru ngo wari muri umuna wacu muramza yaje kuvuga ngo wari mukuru wanje ntimugasoye kuvuga iryo jambo muramza azavuga ngo dore mukuru wanje yayimona avuga ati dore muri umuna wanje rusengo arahari mu miryango mwese uyu mwana twaramushingiye twamuhaye umunani twatanze inka y'indero kwa nyina wa mureze inka nziza turagenda kwa sebukwe turamukwera baradukosha baranaturongoranya rero uyu mwana no kubabwira ngo uhereye none abanyakarama n'abanyamurenge mwese n'abanyagihugu baraha uyu ni rusengo w'uruzaro rwa gatandatu mwabuzugu n'umwana ukose yarateye nawe niko yarateye mumpereze ya support baba fotore rero iri nikamba basogokuru na basoba kwambitse nguza hagara rurusengo tugatinye kuvuga mu muryango tugatinye kubwira umuryango ico watekereje nico wimva rero iyo amaze kwambikwa ikamba bamuha inkoni y'ubutwari kandi y'ubucamanza nahaguruka tuje mwese mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo muraho nizere ko muri amahoro umwanya ntutwemerera kuvuga ibyo twakagombye kuvuga byose ariko icyo dushima nuko imana yo namwe muri gusoma amarangamutima yacu mukamenya neza ko twishimye ngari kuvuga menshi meza ariko yerekanya kubire mu magambo atatu gusa ngiye gushimira abantu ishimire n'Imana nyuma nze gutanga icyifuzo cyanje mfashe uyu mwanya muryango mugari wacu abanyamurenge mbashimira mwese ku muco mwiza mwatoje abana banyu b'abanyamurenge wo gukundana no kwegerana gusabana kwerekana ubumwe ndetse no kwerekana uburyo tugomba kuba twese turi hamwe hari giye kimwe data yigeze kutubwira tubwira umugabo umwe ngo abyaye barindwi arangije ngo fate inkoni zirindwi arazipfundika azihambiranye hamwe arazibaha bose ngo nibazivune zirabananira ahereye ku mukuru akagera ku muto nyuma za nkoni aza kuzitandukanya afata imwe ayiha mukuru arayivuna fatuka iyindi ayihundi arayivuna hanyuma ngo arababwe abaza abana bikibazo niki cyatumye izi nkoni muzivuna kandi zari zabananiye
abana baramubwira ngo nuko wazihamburanije wazitatanije ngo uwo mugabo arababwira ngo rero bana banje ntimugatatane nimwatatana umwanzi azabavuna muzakomeze mu bumwe mu rukundo rero nanjye ndasaba ko abanyamurenge twese twongera tugakomeza tukabumwe kugira ngo za mbaraga zacu zikomeze zigaragare ndabashimiye kubw'ubumwe ndabashimiye kubw'umuco mwiza mwatoje abana bacu ndetse n'abaviane baje uyu munsi bavuka ari abanyamurenge ariko bakabamenye kinyamurenge uyu munsi akavuga ibisekuruza akagera ku bisekuruza bitandatu papa nagushimye cyane kuri la devoir wakoze kandi ukayitsinda neza ico ndagishoje ndashimira yihariye umuryango mugari wa munyakarama bacumviye inkuru iyi nkuru yaje dusanga ku rubuga twayibwiwe n'umwana w'abaheto ni mubyara wacu aratubwira ngo nageze ibujumura ngo mbasanga umwana umbaza umuryango w'abanyamurenge ngo baramubwiye ngo yabyawe n'abanyakarama y'ibimurenge turamubwira ngo fata uwo mwana naduhe audio ayishira ku rubuga kuko communication yacaga kuri uwo muhungu avati audio ayishira ku rubuga ayishize ku rubuga ntitwanyurwa turamubwira ngo nazane ifoto yiwe ifoto y'uyu mwana iza ku rubuga igeze ku rubuga njewe nabwiye abagize umuryango ndababwira ngo nimureke iyi gahunda iyo gukomeza kubaza ngo uyu nuwande njewe ngiye kubikwikirana nzabatumira muri fete none nabatumiye muri fete ko niko navuze uwo munsi none ndashima imana ko bibaye ngera ibujumbura bwa mbere ngiye kubona no muhungu wa Jofiane nari nasabye imana ngiye kuva ibutare narururutse mu gitondo ngiye gutega ngenda ndapfukama si nkunze gusenga cyane mpfukamye ariko uwo munsi naravuze ngo mana ngiye muri gahunda ikomeye nta nuwe nagishije inama kuko sinigeze ngishije inama mu muryango narababwiye ngo ndagiye gusa ngiye muri gahunda ikomeye unigaragarize ningerayo umwana wanje du communicating nkuko bikwiye naragiye ngezeyo umwana twarabonanye kuko kenshi nije bonage umwana naramubwiye kuko yambwiraga akavuga ibyavuze nibyinshi ariko reka ndeke kubivugaho ndashima imana rero uwo munsi twarabonanye umwana arishima ambwira ibiri ku mutima mubwira ibyare ku mutima wanje nsanga umwana nuwa rusengo sinanyurwa ndavuga ngo ngomba kuzabonana na mama wiwe kuko ndi yarahari ndagaruka nza kuvuga makuru Vianne narakubwiye ngo ndagukunze uri umuhungu wanje ngiye kubibwira umuryango uzagukorera fete siko nakubwiye umuryango uzakorera fete yo kukwakira niba ntari kurota fete ngiye wayigezemo umuryango wateguye kukwakira ukomeze wishimire muri cyo cicaro urimo dutumira mama we mama waduhaye gahunda pita mpamagara mukuru wanje ndamubwira ngo ngwino tugende turagenda tugezeyo mama waratubwira ngo umugabo wanje ni rusengo mukiza twateguraga kuzabana ibihe byose ariko intambara iradutandukanye ariko yansigiye umwana witwa Vianne mama we mukuru we wa wundi wundi ari kwita nyina nawe arabihamya arava ngo uwo mugabo w'abanyakarama w'umukongomane witwa Rusengo Mukiza twarabanye yari umugabo mwiza wakundaga abantu wasabanaga n'abantu ntiyakundaga kwiyogoshesha yari umwigisha hari n'ikindi Vianne atababwiye muri centre de santé iwabo aho yavukiye hari fiche yiwe igaragaza ko ariho yavukiye ibyo ndashaka kubivuga kugira ngo byo byose mukomeze mugende mubyumva muri ubwo buryo rero bavandimwe ndatwaye wa mwanya munini uwo munsi twamaze kubona na mama we tumaze kuganira uyu muryango wari wadutumye dutumwe n'aba basaza n'umuryango mugari wa munyakarama dufata inka y'indezo turamushimira uwo mubyeyi watugiriye neza twari twajanye n'inka z'inkwano tukivuga inkuru za rusengo abanyakarama bose baravuze ngo nimutange inka tuje gukorera umwana wa rusengo kuko rusengo yongeye aracyariho ntiyapfuye tujana inka tujana n'uyu mwana ari we mukwe wawe tujana na bamama biwe bombi nanje na mukuru wanjye duhamagara abandi banyama bagiye kuri batatu bombi turagenda tugera iwabo kwa bamanyana yacu turabakwera batwakira neza turabakwera baraturonguranya turataha hanyuma rero tumaze kugera no twumva dusigaranye icyifuzo kimwe cyo kugira ngo umwana tuzamwakiriye muri uyu muryango aze abone abagize umuryango tumusaba ko yasaba uruhushya asaba uruhushya ku kazi ejo bundi araza yaje kugira ngo uyu muryango wese ariko ngisubiye inyuma gato ibujumbura twahamagaye abanyamurenge duhamagara abahagarariye imiryango y'abanyamurenge duhamagara abanyakarama n'abandi baturanye turababwira ngo umwana mumwakire n'uwanyu icyatuzanye rero hano bantu mwese batuye hano Nairobi isiroga nimwe twaje kubabwira ko rusengo atapfuye
twaje kubabwira ko Rusengo atapfuye Rusenga arahari n'umugore we n'umwana we Rusenga arahari hari imipira mwabonye abana banditse bari handiseho ngo hari umwana nabonye wambaye Rusengo aracyariho ahuje gutaha wewe waje muri yifete nugeri wae n'umugore wawe cyangwa n'umugabo wawe umubwire ngo Rusengo aracyariho duhe Imana icyo bahe haleluya mu gusoza rero naje narondogwe n'avuga se ndondogwe mu gusoza rero papa twaragushingiye umwana wawe arawuhawe ariko turacyagukunda sibyo turacyagukunda hari projet yayindi ufite twavuganye nawe sibyo nugeri Bujumbura uyijemo numara gukunda hari abantu bambwiye ngo iyo projet bagiye kwi supporting ndagira ngo mbabwire ko uyu mwana ati tumubwira ngo tumuhaye inka twarazimuhaye nubundi turazifite ariko iyo projet tugiye kwi supporting jewe nkamuhirwa ku giti cyanje nguhaye inka nziza nguhaye inka nziza cyane ziriya zose iyo natanze hariya n'ijo ndayiretse iyo narayitanze yamaze kugeraho warabibonye yagiye kugukwera nyine baragukwere ariko iyindi yawe yo kwishima n'umwuzukuru wanje n'umukazana wanje nguhaye inka nziza cyane imana iguhumugisha kandi imana ikugira wenda bakeya batari benshi umwanya wadushitse twari kuvuga byinshi ariko kandi kuvuga menshi ntabaza bayarangiza iki gikorwa kirakomeye cyane sinza umuntu yahera sinza umuntu yasoreza ariko murambabarira ndavuga iminota nkingahe gusa ndekeraho ngaho ushima uza gushimira abantu bose turi kumwe nawe uza gushimira abantu bose turi kumwe nawe arashimira imiryango yose yakoze yagize uruhare kubona uyu mwana umuryango wa Munyakarama warakoze nabandi n'indi miryango yose yarakoze ubwo rero baragushima je simba sinshima wenda ntibagira ngo none simba shimiye abariko bambona ntangiye kuvuga ariko ndavuga aho bikeya uyu mwanya banyamuryango banyamurenge bari hano ndashimye cyane muri imbyara byangwa iby'Imana ikora biza bidutangaza iby'Imana izikora bihora bitangaza abantu ntabwo umuntu yabasha kubitahura ngo bimenye byose ariko kimwe muri ibi ngibi ngira ngo murakibonye cyo Imana yakoze iki gitangaza kubabona mu ngana gutya nigeze kubabona kandi kindi gihe igihe se uyu mwana yaje ntawe twatumiye nta muntu twatumiye kandi baraje ari benshi turabana bamumbwiye mu 2015 amagambo se yari yasavuze nari namaze kuza sinayakurikije umunsi se yapfuye sinari namaze kuva mu rugo nari nashoreye inka zikisha buvira ibo bace hariya muri Tanganyika bageze mu ruzi bararohama ibyo uyu mwana sinari nabyumvishije kandi twarabanaga aho nakora yaje hansanga sinari nabyumvishije ariko ngo bigere muri 2015 umuntu arampamagara ngo hari umwana wa Rusengo ariko akarere yampamagariyemo numva ntigashoboka ndavuga ati uyu mwana si wa Rusengo mbaza mukuru wanje warawitabye Imana ejo bundi arambwira ngo mubaza kuko ako karere niko yari yabayemo tese hari umwana wasize ati narabasize babiri abana nagiye kubacura ndabaza rimwe muramufite ahangaha wa mukulayo ubwo nagiye nzi ko wenda sinzi ukuntu na ukuntu iyo filime yangendeye noneho nza kuri bariya numva nyine ko bidashoboka ko uyu nguyu yaboneka wumva igitangaza cy'Imana ngenda nkurikiye bari ngenda ngo shikeyo ngo mbazi kirari cyabo barakindangira ahantu ndagenda ngerayo nayo haciye mu buryo bugoye bari bamfunze naharaye ifunzwe ariko ngo buce ndabatire ibyo aribyo byose simba siga abana ndababona ndabacura numva umutima uravuga ngo ndaruhutse ntaba ngaho ejo bundi
ejo bundi imana yo mujuri habwe icyubahiro numva inkuru y'uyu mana aho nari ndi sinakubwira ukuntu bya mbere sinababwira ukuntu bya mbere pe numva birandenze tavuze umwanya munini cyane wenda muhirwa aje kubivuga namanutse ejo bundi navuye aha ngaha nagiye urugenzi rwa ya yande nyine ya kurya kwa masigamana ndiruka cyane ariko ikintu nageza ahantu manuka ngiye kumanuka ibujumbura sinzi ikintu cyanjemo nageze ibujumbura numva nta sinzi ko nari nabaye ariko byari ibintu bisa n'iby'umunezero kuko umunsi namanutse bambwira ngo se yarohamye abantu bashitse namanutse ngiye gutora abantu bari bashitse ku icumi ari babiri hari harokotse uwitwa Oreni w'abagorora ni pasteri harokotse n'uwitwa Ruka nibo bari barokotse mu ruzi kandi barokoka arizo ntumbi zari gupfa uwo Ruka yari umurwayi mubi cyane data wacu aza kogeshwa n'umwana umwishwa wanje ni wamwoganaga bamaze kurohama we uwo mwana yako yogafata afata uwo sekuru uwo Oreni nawe afatwa na mubyara we ngira ni mubyara we sinzi mukecuri yabamuzigira ngo wenda ni mubyara we umwana w'umusore bashaka kureba ukuntu bakomeza kubogana hari mu ijoro mu mwijima muri Tanganyika bataze fo na ruguru noneho biragenda ngo bageraho babona bageze ku babembe bari bafashe ingunguru bari ba nabo bari barohamye muri ubwo bwato ariko ababembe n'abanyabwenge hari ingunguru zibiri hakaba n'amajerekani afunze bakayafataho bakayubararaho hano mu gituza noneho ngo babone ati dore b'abanyarwanda barahari binginga abo bana babiri bati duhereza abo basaza ko bameze nabi badufate hano ku migongo babafata hano ku migongo bati mwebwe nimwoge mugende mushakishe iyindi ngunguru aho yabiri babafate nama babana bafatisha abantu babandi batangira koga babana babura ya ngunguru barayibura babura gusubira niyo bari babana barapfa haza gusigara abantu kandi bariho barabarwayi babi cyane uwo munsi rero manuka ngiye kureba babiri bari bambwiye ngo bari kuri ambasade ejo bundi nase kandi gusa kandi kubona iyo sura hari ku igitangaza ndarira cyane ngeze mu nzira ariko nkumva namarira navuga ko ari amarira y'ibyishimo nkuko rusengo kurya babivuze yarahamye n'umugore n'umwana bari batatu ariko mwa data simvuga ko ari abo gusa mu nda ya data hafi abantu cumi n'abangahe kuko yafanye n'abishwa biwe batanu n'abase wabo n'abasekuru rero ngeze hariya nyibuka iyo sura numviraje ndavuga ati se nongeye gusa kureba Tanganyika ubwo nayirebye manutse ngiye kureba abo bashyize ku icumi bari barokotse bari barohamye noneho ngo mbagere nibuka ko ngiye gusura rusengo ngiye kandi kuzuka ariko numva ngize agahinda kenshi cyane kandi ngiye kureba ngaho rero imana y'umwijuru ishimwe ko turi kumwe n'umwana muri kano kanya imana ni ishimwe rero ndabashimiye muryango mwese ndabashimiye nshimiye umwana uyu muryango wa Vianney wo mu muryango wa Rusengo ndawushimiye cyane bamuyomba basegege uyu bintu twari tubisangiye umugore wa Rusengo yari umwana wa Muyomba sinzi wenda baba mukamubona ishusho ira iyo mbonye umwana mpita mbona ishusho yiwe nyine ba Muyomba mukomeze mwihangane kandi twarababaranye ariko mukomeze mwishime kuko n'ubundi twongeye kubona Rusengo yongeye gusandi kubaho kuri ubwo rero
ndabashimiye cyane mwese shimiye nabandi ntabasha kumenya uko nabivuga reka ngaruke hangana navuze menshi ngo ndavuga menshi ariko yahisagenda numva ntabasha kugira ikindi kintu navuga ariko ndabashimiye kuko mwatwitabye kandi mukaba mwaje mwese mungana mutya twabatumije kandi mwashe mwaje kugira ngo twishimane kuwari warapfuye wongeye gusa kandi kubaho aya na mateka atarigeze kubaho mu buzima bwacu bw'abanyamurenge ntimuvuge ngo hari awakomeje kuvuga ngo ese ngo ibingibi ngo bimeze bite nibyo umunyamurenge wese kuko rusengwa ntiyari wabuze uko gusa yari uwo muryango kuko babivuze mu bwenge bwe nigeze kumva Deose Majamba atubwira umubyara wacu aratubwira ngo ngo afite abana mu muryango ngo abana babiri ngo ni Yosefu na Rusengo ngo abo bana ngo nibo maraso yiwe ngo azayumva ubwenge bwe bwose ngo nabo bana ngo nibo ya ngo niho yabacuranira ubwenge bwe yageraga Sema Jambi avuga Rusengo na Yosefu Yosefu muramuzi wa padiri yabafataga barabana abahanga cyane ndibuka Rusengo kwa nundu bakora ikizamini kuva mu rweba ukagera imakobora bakoreye ikizame kwa nundu ikizame bashaka gukora ikizame cya national bakora ikizame cya mbere cyo kubanza kureba yabaye uwa mbere kuva kwa mu rweba kugera imakobora mu bana bari baraho bose examen de taho ntiyaje kuba uwa mbere sinze amanota ndi yafashe ariko uwo munsi yabaye uwa mbere hari habaye intambara mu babembe cyane rero ubuhanga bwe imana ndabona yarabucuranuriye mu mwana we kandi ndizera ko nejo nejo bundi tuzakomeza kumenya ko dusengari imana ibahukisha neza cyane ndabashimiye cyane mwe gushima araza gutangwa n'uhagarariye abashimiye abantu bose bagize uruhare kugira ngo imana tubashe kumwakira abantu bose bagize uruhare ni benshi benshi cyane ubwo rero navuze ko wenda hari uza gushima agashimira n'abari hanze ari karambe aho nishimira bari hanze rwose bo ndabizi ko gushika none se kubwira ngo nyange ngo ndamushimiye ko yagiye kure umwana wa Rusengo ibyo si byiwe gushimira nyirabiro ko yagiye kure umwana wa Rusengo ibyo ati bimureba cyane ariko Imana ibahumukisha ku byo bakoze bose na munyakarama wese yarakoze n'abandi banyamurenge barakoze Bujumbura nasanze baramwiyegereje cyane bamwakiriye imbere yacu abanyamurenge bari bareba Bujumbura bakoze neza cyane reka mbashimire bose rero imana y'umujuru ikomeze ibagire neza kandi mwakoze kutwitaba imana ibahumukishe murakoze cyane.